Yesu ashimwe bene data. Mena. Uyu ni wa mwanya mwiza, mwanya tumenyereye, umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya dukunda. Ni umwanya dukunda kuko ijambo ry'Imana turarikunda. Ijambo ry'Imana turarikunda kandi rigomba gukundwa. Ijambo ry'Imana ni ingirakamaro. Ijambo ry'Imana riratwigisha. Ridufasha no kubaho neza muri ubu buzima kuko iyo dukurikije ibyo tubwirwa n'ijambo ry'Imana bitubeshaho neza no muri ubu buzima tukiri mu isi, ariko kandi ikigamijwe ni ukuzaba mu ijuru kuko niho rituganisha, ni urwego rutujyanayo. Ariko tukiri no mu isi riradufasha kubera ko ijambo ry'Imana ririmo amabwiriza meza, ririmo amabwiriza meza ajyanye n'iby'ubuzima turiho mu isi. Iyo tuyakurikije tubaho neza, tuba amahoro. Imana ishimwe rero yongeye kudushyitsa muri uyu mwanya, yarakoze kuturinda kuko igihe cyose biduteguriye ibyiza. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero Imana yampaye uyu munsi, reka dusenge. Mana turagushima kuko ugira neza, turagushimira kurinda kwawe Mana, waraturinze iminsi yose itambutse, udushyikije magingo ya mwami kandi utugeje no mu mwanya mwiza w'ijambo ryawe. Ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe turarikunda, ijambo ryawe ririmo inama nziza zo muri ubu buzima turimo ndetse n'ubuzaza, byose ijambo ryawe birimo. Ubwo rero iyo tubikurikiye, iyo tubihaye agaciro, bitubeshaho neza. Ndinginze rero kugira ngo ijambo dutegure uyu munsi rigire aho ridukura naho ridushyitsa, ritwungure inama, riduteze indi ntambwe, ritutwegereze kurushaho kugira ngo turusheho kukubaha. Ngewe rero watoranije kuri ivuga nciye bugufi mbigikoresho Mana, wowe uvuge ubwire ubwoko bwawe ni ukuri. Ijambo ryawe twubake twubakike, ijambo ryawe rituremo ubundi buzima, riduhindure bashya. Urakoze rero, icyubahiro cyose turakiguhaye Mana, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana nahawe mu by'ukuri ntabwo ari rishyashya kuri twe, ariko nyine impamvu rije nyine Imana irayizi, ni uko hari ibyo rigiye kongera kubaka muri twebwe. Ni ibyo kurya by'ubugingo, hari ibindi rero, hari izindi ntungabugingo zije zigiye kubaka ubugingo bwacu. Ni mu butumwa bwiza bwa Luka, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice ni icya 10, turahera ku murongo wa 38, tugeze ku murongo wa 42. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo ibya Marita na Mariya. Nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Uwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Ariko Marita yari yahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo mu kuzimana. Aho bigeze aramwegera aramubaza ati, "Databuja, ntibikubabaje yuko mwene data yampariye imirimo? Wamubwiye akamfasha?" Umwami Yesu aramusubiza ati, "Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa." Twakire ijambo ry'Imana. Amen. Iri ni ijambo mu by'ukuri dusanzwe tuzi, ariko riragarutse kugira ngo nanone rigire icyo ritwigisha. Umutwe w'amagambo, intego y'ijambo ry'uyu munsi iratubwira ngo kumenya guhitamo neza. Kumenya guhitamo neza. Kubera ko ubuzima bwacu bwa buri munsi bugizwe n'amahitamo. Ama decisions. Burya ubuzima bw'umuntu bugizwe n'amahitamo ye. Ijambo ry'Imana icyo rishaka kutubwira uyu munsi ni ukumenya guhitamo neza. Reka mbabwire. Aba bavandimwe bombi, Marita na Mariya, mu by'ukuri bose bakundaga Yesu, biragaragara. Bakundaga Yesu, Yesu yari inshuti yabo,
ndetse na musaza wabo Lazaro. Iyi famiye Yesu yarabakundaga nabo akamukunda. Nzi ni inkuru muzi, bari abantu Yesu akunda cyane nabo bakamukunda. Noneho ngo barimo bagenda nyine mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira mujyana iwe. Yesu yari afite misiyo yo kuvuga ubutumwa, murabizi, agenda ntabwo yagiraga inzu, nta mafaranga yagiraga, nta makonti, nta mabanki, ariko yakoraga umurimo nyine wamuzanye. Abantu rero bakamukoreraho umugisha nk'uko mu gihe cya none hari abibitseho iryo banga ryo gukorera umugisha ku bakozi b'Imana. Iryo ni ibanga. Yesu nawe icyo gihe yagaragaraga nk'umuntu uri mu murimo, uri kuvuga ubutumwa, uri kugendagenda full time, yari mu murimo, nta kandi kazi kandi yari afite, yari mu murimo. Noneho urumva yakeneraga kurya, yari yambaye umubiri nkatwe, murabizi, yarasonzaga, yagiraga inyota. Nuko yashakaga naho aryama, aho yarambika umusaya, murabizi ko yabivuze. Nuko ubwo rero benshi abazi ubwenge, ab'umwuka wera yari yahishuriye, bamukoreragaho umugisha. Noneho rero Marita abonye yaje mu kirori cye, aravuga ati uyu munsi ndamwakira, ndamukoreraho umugisha. Ntiyatekereje neza, nibyo koko baramwakira we na Mariya. Yesu ngo akigerayo, Mariya aragenda ajya kwicara iruhande rwa Yesu kuganira na kumva ijambo rye, kumva icyo avuga. Noneho Marita nawe ajya gushyashyana ngo amwakire nk'uko yari yabyiyemeje kumukoreraho umugisha. Ni ikintu cyiza kumwakira, kumutekera, gushyashyana, ni ikintu cyiza. Nuko noneho arebye Mariya abona yamuvunishije, ni gute akomeza kwicara iruhande rwa Yesu nanjye ndi gushyashyana? Ageze aho ngo mwanga mu nda aragenda abwira Yesu, ni nko kujya kurega Mariya. Ntabwo ureba ko umuvandimwe yamvunishije, ubu se gukomeza kwicara nanjye ndi gukora, urumva atamvunishije. Yesu rero nk'umukozi w'umuhanga, Yesu nk'Imana, Yesu uzi icy'ingirakamaro, Yesu uzi kwitegereza, akareba inyota y'umuntu, akareba umuntu icyo ashaka, akareba n'ikimushishikaje, abona ko Mariya waje gutega amatwi ijambo rye ariyo yahisemo neza. Mena Imana ishimwe. Mu gihe Marita we wanavunitse, wakoze ibishoboka byose, ariko Yesu amugaragarije neza ko atari we wahisemo neza. Imana idufashe. Ahantu harakomeye bene data, ahantu muhumve neza, kubera ko nyankunda kubivuga, ijambo ry'Imana rirabivuga, ntabwo uko abantu tureba ariko Imana ireba. Mena aho hantu harakomeye, uko abantu tureba, ibyo abantu dushaka, ibyo duhirimbanamo, ibyo dushyashyanamo, ibituraza amajoro, ibituraza ishinga, aha ni akenshi ntabwo bose izuba ariko nabisobanura, ntabwo ari byo wenda biba biri mu bushake bw'Imana. Reka mbivuge gutyo, Imana idusobanurire. Aha ngaha rero ijambo ry'Imana ikintu ishaka kutubwira bene data, bisaba gusenga. Kuko nawe urebye Marita, ukareba na Mariya, urebesheje amaso y'umuntu, ukoresheje n'ubwenge bw'umuntu, urabona ko Marita yari ari mu kuri, yakiriye umwami Yesu. Urumva ndakeka ko wenda hariho ku mugoroba Yesu yiriwe mu murimo, arashonje, arashaka kurya, yambaye umubiri. Kuba Marita ari gushyashyana ngo amugaburire amwakire, mu by'ukuri mu buryo logike Marita twebwe turabona ari mukuri, turabona ari mukuri. Umushyitsi araje,
aje mu rugo kujya kwicara iruhande rwe gusa ukamureba mu maso utamufunguriye mu buryo bwacu bwa kimuntu urumva ko atari byiza ariko noneho Maria yari yarahishuriwe ibanga rya Yesu wari we Yes Maria yari yaramenye Yesu wari we yari yaramenye ko ijambo riva mu kanwa ke ari ijambo ridasanzwe yari yarakurikiranye imivugire ye akurikirana imikorere ye ibitangaza yagenda gakora ko yavugaga gusa bintu bigakoreka yumva ijambo rya Yesu rifite imbaraga yumva si umuntu usanzwe yumva amagambo ye atandukanye n'ayo abandi bavuga aravuga ati noneho ngize amahirwe yo kumubona hafi yanjye ngize amahirwe yo kwihererana nawe atari mu kivunge atari muri rusange noneho ngiye kumva ijambo rye neza Imana ishimwe iryo banga yararihishuriwe ko Yesu atavuga ibisanzwe ko Yesu adakora ibisanzwe amaso ye yarahumutse arabibona avuga ati ngize amahirwe noneho wa muntu abantu babona bakiruka ngo bamusanga ngo bumve icyo avuga wa muntu abarushe n'abaremerewe bajyaho bakaruhuka wa wundi ufite ibisubizo by'ibibazo ageze iwanjye reka mwicare iruhande ntaga ncika Imana ishimwe noneho ngiye kumwumva twihereranye mwene data tujye ufata igihe wihererane na Yesu Imana idufashe cyane haravuga ati ngize amahirwe akomeye Yesu nawe arabibona areba Mariya areba iyo nzara n'inyota afite mu mutima byo gushaka kumva ijambo rye arabibona kuko areba imbere arabibona areba na Marita uburyo ari gushyashyana haravuga ati Mariya yahisemo neza yahisemo neza yahisemo kumva ijambo ryanjye yahisemo kumva icyo mvuga Imana idusobanurire bene data nibyo natangiye mvuga mu by'ukuri Marita nawe ibyo yakoraga byari bifite ishingiro ariko navuze nti bisaba gusenga mu mahitamo yacu ya buri munsi ku kintu icyo ari cyo cyose bisaba kuyoborwa n'Imana kubera ko hari benshi bahitamo nabi ariko nyine barebye mu buryo busanzwe mu buryo bwa kimuntu mu bwenge bw'umuntu mu bushakashatsi bwe umuntu agahitamo ubwenge bwe buri kumwereka ko nta kibazo nibyo ubwenge bwe buri kumwereka ko nta kibazo imishakashakire ye tekinoloji none yigeze kure ni ukuvuga ngo biri kumwereka ko nta kibazo arimo arahitamo neza arimo arashakisha nuko abibona ariko imbere y'Imana Imana izi byose Imana irora byose yamureba yareba uwo muntu igasanga ari guhitamo nabi Imana idufashe cyane bene data Imana idusobanurire guhitamo neza guhitamo neza buri nimbyera biririmbye guhitamo neza ni uguhitamo Yesu Kristo kugenda ntuyobe ni ukugendana na Yesu Imana idutabare kubera ko turi mu minsi igoranye turi mu minsi ya nyuma bene data niyo mpamvu gusenga gusenga ni ngombwa gusaba umwuka wera ngo atuyobore gusaba Yesu ngo agendane natwe ni ngombwa gusaba Yesu ngo adufatire ibyemezo ni ngombwa kuruta ko twakwifatira ibyemezo guhitamo neza birakenewe birakenewe mu minsi ya none kuyoborwa n'umwuka wera mu guhitamo birakenewe gukorana n'Imana cyane mu guhitamo birakenewe ariko muri iyi minsi abantu barabicuritse abantu bari mu bushakashatsi abantu ntibaryama abantu ntibasinzira abantu barara amajoro barashakashaka Imana basa nk'abayishyize ku ruhande
ubushakashatsi bwiza. Guhitamo neza ni ukwemerera Yesu akakuyobora. Akakuyobora. Ugasengera ikintu ugiye gukora. Ukabaza Imana. Kugeza ubwo Imana ikwemerera kugikora, itabyemera ukakireka. Imana idufashe. Gutekera Yesu kugira ngo umuzimanire byari ibintu byiza. Ariko Yesu kuba yaravuze ati yakurushije guhitamo neza ahantu muhumbi. Ahubwo twebwe nk'abantu twari kuvuga tuti Mariya ni umwana mubi. Ari kuvunisha undi mwana niko twari kubivuga. Ni nako nyine Marita yabivuze. Ntabwo ubona ko ari kumvunisha. Ubu ntabwo ubona ko ari kuntererana. Yesu ati yahisemo neza. Uri muri irusha muri byinshi. Uravunika muri byinshi biragaragara ko wanavunitse. Biranakurusha cyane. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari cyo cyangombwa. Imana ishimwe. Icyangombwa ni ijambo ry'Imana bene data. Ijambo ry'Imana aravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ari nayo mpamvu tugomba kujya dusaba Imana ikadufasha mu byemezo, dufata, mu madesiziyo dufata, tukareka kwiyobora, tukayoborwa n'Imana. Imana ikakuyobora neza, ibiguha amahoro. Mariya yari afite amahoro, ari kumva ijambo ry'Imana, atuje, ijambo riva mu kanwa ka Yesu, yiturije. Undi yavunitse, ari kubira icyunzwe, ntako atagize. Ariko Yesu aravuga ati Mariya yakurushije guhitamo neza. Mu by'ukuri hari n'ibyo abantu bahita ngo wabireba koko ugasanga ntabwo ari bibi. Nk'uko navugaga nti Marita ntabwo yari arimo gukora ibikorwa bibi. Oya, yari arimo gukora ibikorwa by'urukundo. Igikorwa yari arimo akora ni igikorwa cy'urukundo. Bishatse kuvuga ngo hari n'ibyo mu by'ukuri wakwibuza gukora atari na bibi. Ariko noneho si bwo bushake bw'Imana. Ntabwo ariho Imana ishaka kunyura aho hantu. Wenda sinahabi cyane mu bigaragara kubera ko Loti ajya guhitamo Sodomu n'i Gomora ntabwo yabonaga ko ari habi. Amaso yamwereka gukora ahantu heza. Aburahamu ajya guhitamo i Kanani mu misozi ihanamanze yari yatanze inda ya bukuru nyine ngo habanze Loti abari guhitamo. Mu by'ukuri we yahisemo kubera gusenga kandi yari afite mu ibanga. Ariko Loti niwe wahaye guhitamo bwa mbere, wowe hitamo. Nuca iburyo ndaca ibumoso, nujya ibumoso ndajya iburyo. Loti rero n'amaso ye areba neza yitegereza Sodomu n'i Gomora abona ni ahantu heza habereye ijisho. Ni ahantu heza, hari urwuri rwiza, hari umujyi mwiza, hari abantu. Reka aravuga ati ndajya aha tu ndajya aha. Mu buryo busanzwe yari arebye n'amaso ye nyine abona ko agomba kujya aho ngaho arahajya. Ariko ibyabaye murabizi inyuma. Imana idufashe, Imana idufashe. Iri jambo ritwigishe guhitamo neza. Ikintu cyose ugiye gukora ubanza ugishe inama Imana. Uyibaze ku kantu kose uyibaze. Imana ikuyobore. Usenge usabe Imana ikuyobore mu kantu kose ugiye gukora. Imana idufashe. Aha ngaha nakunze Marita cyane kuko Yesu amaze kumubwira ati Mariya yahisemo neza, yahisemo umugabane atazakwa. Ntabwo Marita byamurakaje, nta nubwo yivumbuye, nta nubwo yitotombye, nta nubwo yarebye nabi Yesu oya, nta nubwo yarebye nabi Mariya oya. Ahubwo yarumvise, yumvise ukuri. Aravuga ati ariko Yesu
byambwiye uzi ko ari ukuri burya Maria koko yarushije guhitamo neza nanjye ndabibonye ikibabaje nuko abantu b'iki gihe tubwirwa ariko ntitwumve ariko Marita yarumvise uti se ubwirwa n'iki ko yumvise reka nkubwire impamvu cyagiye bari bagize ibyago musaza wabo yarapfuye ndetse baramuhambye igihe Yesu yasaga Marita kimara kumva ko Yesu ageze hafi aho yafashe iya mbere niwe wafashe iya mbere asiga Maria mu nzu Marita ariruka ajya gusanganira Yesu ageze mu nzu ikiganiro bagiranye kandi icyo kiganiro cyatanze umusaruro Imana ishimwe baraganira kubera ko cyagiye Yesu yamumenye ibanga aramubwira ati burya Maria yahisemo neza kuza kumva icyo mvuga kumva icyo mubwira yahisemo neza Marita abibika ahantu yumvise ngo Yesu araje muri cyagiye barimo cy'umubabaro mwinshi wa musaza wabo Lazaro Marita ahita azirikana Yesu ahita yiruka ajya kumusanganira aganira nawe aramubwira ati Lazaro inshuti yawe yarapfuye iyo uza kuba hano Yesu aramubwira ati humura musaza we ntabwo yapfuye arasinziriye ati kandi azazuka undi ati ndabizi ko azazuka nyine ku munsi w'imperuka ariko iyo uza kuba hano Yesu amubwira ijambo rikomeye cyane niyo mpamvu ndi kuva ku ijambo rya Yesu utega amatwi Yesu gukunda ijambo rye bifite umumaro Yesu aramubwira ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana amen Imana ishimwe nawe niwizera urabona ubwiza bw'Imana amen ijambo rya Yesu nawe niwizera urabona ubwiza bw'Imana iryo jambo Yesu aribwira Marita Marita ntabwo yari masobanukirwa ariko nyuma yaje gusobanukirwa kubera ko musaza we Lazaro Yesu yaramuzuye amaze kane mumva aramuzura bamuzima barongera baramubona bashikiwe barongera babana nawe barongera bahimbaza Imana nawe niwizera urabona ubwiza bw'Imana Imana ishimwe nuhitamo neza nuhitamo neza ukajya ubanza ugatekereza mbere yo kugira icyo ukora mbere yo kugira aho ujya mbere yo gufata urugendo mbere yo gukora umushinga uyu n'uyu ukabanza ukabaza Imana Imana idufashe cyane mbere yo kuvuga amagambo ukabanza ukabaza Imana ugatekereza bene data tugeze mu bihe bigoye abantu bari gukora ibyo bishakiye abantu bari kuvuga ibyo bishakiye ariko ngombwa ni kimwe ni uguhitamo neza uyu munsi nabazaniye ijambo rivuga guhitamo neza guhitamo neza ni uguhitamo Yesu Kristo guhitamo neza ni uguhitamo ijambo ry'Imana guhitamo neza ni uguhitamo kuyoborwa n'Imana Imana itugirire neza bene data tugeze mu gihe abantu babaye ibyigenge ibyigomeke umuntu akumva aragomba gukora icyo umutima we ushaka oya ubwo ni uguhitamo nabi ko ni uguhitamo nabi tugomba guhitamo neza tugomba guhitamo neza tugahitamo ijambo ry'Imana tugahitamo Yesu tugahitamo gusenga tukegera Imana cyane tukajya ku mavi tugasoma Bibiliya cyane ijambo ry'Imana Maria yahisemo neza kubera ko yahisemo kumva ijambo rya Yesu Marita nawe abimenye Yesu agarutse ariruka nkajya kumusanganira ajya kumva icyo amubwira Yesu aramubwira ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana Imana ishimwe Yesu avuga neza uyu Yesu avuga neza avuga ibyururutse imitima Yesu atuyobora neza Imana ishimwe duhitemo neza bene data duhitemo neza twirinde kwiyobora twirinde gufata amadosiye uko twiboneye oya duhitemo neza Imana ibahe umugisha iri jambo ryo ryatwigishaga ni uguhitamo neza kuba hafi ya Yesu kuba mu ijambo ry'Imana gukora icyo rivuga tukayoborwa n'umwuka w'Imana tukagisha
inama Imana tukabaza buri kimwe cyose kubera ko iminsi duhagazemo n'imibi. Imana ibambere umugisha, reka dusenge. Mana turagushimye ku bw'ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo rikomeye cyane, ijambo ritwigishije guhitamo neza. Guhitamo neza Yesu ni ukuguhitamo. Guhitamo neza Yesu ni ukumva ijambo ryawe. Guhitamo neza Yesu ni ukubana nawe. Guhitamo neza Yesu ni ukuba muri wowe, ni ukuri ukatubera umuyobozi. Udushoboze, dushoboze guhitamo neza. Iri jambo ryawe rigira umumaro mu mitima ya benshi. Abari kuryumva igira icyo ibakoraho, abazaryumva nyuma nabo. Mana uzabashoboze guhitamo neza kugira ngo tubashe kuba ubuzima bwiza tukiri no mu isi kandi tujye no mu bwami bwawe. Urakoze rero, ngaho ijambo ryawe herekeshe imirimo n'ibitangaza byose tubisabye mu izina rya Yesu.